Yesu nashimwe, ndabaramukije mwese abakunzi b'Urukundo Gatatu TV, muraho murakomeye muribyura. Ndashima Imana ko yongeye kumpa umwanya wo kuganira ibyayo. Haleluya. Yego, uyu munsi ndafite ijambo ry'Imana riri muri Matayo igice 24 ku murongo wa 42 tugeze ku wa 44. Haleluya. Ku murongo wa 42 tugeze ku murongo wa 44. Icigisho cy'umunsi cyitwa ngo uhagaze gute mu gakiza kawe. Mwene data, uhagaze gute? Ko Yesu Kristo agiye kuza, ko Yesu Kristo aje, uhagaze gute? Mbese woba umwiteguriye? Mbese woba witeguye kumwakira? Uhagaze gute mu gakiza kawe? Haleluya. Ndamukije abantu bandebera muri Facebook. Amahoro y'Imana abane namwe kandi mubandanye mugubwa neza. Ndabasabira kwatura ibyaha byanyu. Ndabasabira kwihana kugira ngo muve mu byaha. Murashobora kuba mwumva ijambo ry'Imana buri munsi, ariko ntuhinduke ugakomantaza umutima wawe. Ndakubwije ukuri, igihe kiraje ku buryo utazongera kumva ijambo ry'Imana rikubwira ko wihana. Reka dusenge. Uwiteka Mana Nyiringabo, urera urakiranutse, nta warogoya imigambi yawe. Ndahangaha akabumbano agakono witerekeyeho kugira ngo uze ushamwe ibyawe. Data wa twese uri mu ijuru, ndakwinginze Uwiteka Mana Nyiringabo, ungirire neza. Dore ni wa mwanya umpaye kugira ngo nasame nawe uvuge. Uwiteka Mana, ndirukanye imyuka yose mibi mu izina ryawe Yesu Kristo. Ndirukanye Satani n'abadayimoni mu izina ryawe Yesu Kristo Nazareti. Data wa twese uri mu ijuru, ndakwinginze ungire neza. Haleluya. Mwami Yesu, ndagusabye umwuka wera. Urabizi neza ko nta kintu na kimwe nakora ata mwuka wera mfite. Ndakwinginze Uwiteka, nyobogo n'umwuka wera, wikorere Mana. Haleluya. Ijambo ryawe ndakwinginze Uwiteka kuriherekeze kugira ngo rigende mu mitima y'abantu. Haleluya. Kugira ngo rigende rikize imitima y'abantu. Haleluya. Mwami Yesu, ngenda bibyimbuto uvomera ni wewe Mwami Yesu meza imbuto zawe. Haleluya. Ndakwinginze Uwiteka, abantu bafungura imitima, ubafungure n'amatwi, ibyo bumvishije Mwami Yesu Kristo babikore. Haleluya. Maze bace bajana no mu mutima yabo, bagende kubika Yesu Kristo. Habwa icyubahiro, nta yindi Mana iriho atari wowe. Ndakwinginze Uwiteka Mana Nyiringabo. Haleluya. Ijambo ryawe rikurikirane Yesu Kristo. Habwa icyubahiro. Ndakweretse abantu bawe Mwami, ubagire neza, ubahe kwatura ibyaha byabo, ubahe kwihana. Haleluya. Ubahe kuva mu byaha. Urakoze Data wa twese, sabye nize kubyumvishije mu izina ryawe Yesu Kristo. Amen. Turasoma ijambo ry'Imana. Subire mu Matayo igice 24 ku murongo wa 42 tugeze ku wa 44. Haleluya. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Nuko mwame mugabye, kuko mutazi umunsi umwami wanyu azozako. Uwo n'umurongo wa 42. Nuko mwame mugabye, kuko mutazi umunsi umwami wanyu azozako. Mwene data, kijambo ritubwira ati ngo twame tugabye cyangwa se twame twiteguye. Ese uhagaze gute mu gakiza kawe? Uhagaze gute mu gakiza kawe? Ubwo ntiwaba wumva ijambo ry'Imana ukareka rikanyurino rigaca risohoka rigenda.
ukaguma ukomantaje umutima wawe ukawugira nk'ibuye, ndakubwire ngo nuko mwami mugabye, ngo nuko umwami mugabye. Ese waba warakiriye Yesu Kristo umwami n'umukiza? Niba utaramwakira, numwakire, kuko igihe kiriko kiragenda, igihe kiriko kiragushirana. Umwami Yesu aragarutse, niyagaruka ntabwo uzajana nawe. Yesu Kristo azajana bariya bazaguma bamesa imyenda yabo. Niba umwenda wawe wanduye, ntago uzajana nawe, uzasigara. Urazi neza abazasigara aho bazaja, abazasigara bazarimbuka. Haleluya. Ngo nuko mwami mugabye, kuko mutazi umunsi cyangwa isaha umwami wanyu azazira. Mwene data, ntago ari uyu munsi gusa uguma wumva ubutumwa bwiza, uguma wumva ubutumwa bwiza bukubwira ibya Yesu Kristo, kuza kwa Yesu Kristo. Uguma wumva ubutumwa bwiza bukubwira ko ukwiye kuva mu byaha, ariko urakengera ubutumwa uguma wumva. Mwene data, ndakubwire, buriya kuba ukiri muzima nuko Imana ishaka ko utunganya ibidatunganije. Kuba usinzira ugakanguka, Imana ikaguma igutije umwuka uhumeka, nuko Imana ko ishaka ko we uhindukira. Buriya iyo ugiye gucuragura ukabona ntibagufashe ntupfiriyeyo, nuko Imana ibishaka ko we uhindukira. Haleluya. Ngo nuko mwami mugabye, ngo kuko mutazi umunsi cyangwa isaha. Ngo nuko mwami mugabye, kuko mutazi umunsi cyangwa isaha. Bene data, uri kurakora ibyaha wihishije. Wamusambanyiwe, ndakubwire, ubusambanyi bwawe wabugize umwuga, ubusambanyi bwawe warabugize umwuga. Ariko ndakubwire, umenya ko imbwa n'abarozi n'abashakanyi n'abasambanyi abo bose bazaguma hanze, ntabwo bazinjira. Ntabwo bazinjira, abo bose bazahera hanze, kubera ko bumvishije ijambo ry'Imana, ntibakora ibyo ijambo riko riravuga. Nimwihane, kuko ubwami bwo mu ijuru bwegereje. Nimwihane, kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Yesu Kristo araje gutwara umugeni. Yesu Kristo azajana uwakijwe neza, ntago azajana utarakizwa neza. Haleluya. Wewe rero ukiri mu byaha, ishyano rirakugwiriye. Niwihane ntuzurimbuke, niwihane ntuzurimbuke. Haleluya. Ariko ibi mubimenye, iyo abanye n'urugo yarasanzwe azi igihe igisuma kiziramwe yogabye, ntiyokunze kw'inzu yiwe yimbwa. Subira mwino jambo. Ariko ibi mubimenye, iyo abanye n'urugo yarasanzwe azi igihe igisuma kiziramwo yogabye, ntiyokunze kw'inzu yiwe yimbwa. Bene data, Yesu Kristo azaza nk'umujura. Ndakubwiza ukuri, buriya kuguma wumva ijambo ry'Imana rikubwira ko Yesu Kristo ari mwaraza, cyangwa se rikubwira kwihana, buriya Yesu Kristo ari mwaraguteguza. Ari mwaraguteguza kuko wewe ntuzi igihe, umunsi n'isaha Yesu Kristo azazira. Gusa Yesu Kristo araje gutwara umugeni. Yesu Kristo azaza hamwe ari mu ijoro, ahandi ari ku murango. Bamwe baryamye, abandi bari mu buzi bwabo, abandi barimo barasambana, abandi bari mu bujura,
abandi bari mu bucuraguzi. Ndakubwire ico gihe kizaba gikomeye cyane. Nimugende musome muri Maraki. Nimugende musome muri Maraki igice 4 ku murongo wa mbere. Mugende musome murebe. Umunsi uraje waka nk'itanure. Abibone n'inkozi z'ibibi zose uzabatongora. Abibone n'inkozi z'ibibi zose uzabatongora. Nimwihane kuko ubwami bwo mwijuru bwegereje. Urashobora kuba uri kuriyumvira ati mbese Yesu azaza ryari? Yesu ntago azafata ifone ngaragutelefone ngo ndaje nunyitegurire. Yesu Kristo ntago azafata taxi ngo aze ni taxi cyangwa n'indege cyangwa bajaji cyangwa motorcycle, ipikipiki. Yesu Kristo ntago azarinda gusaba randevu kugira ngo aze. Wibuke ko Yesu azaza nk'umujura. Azagutungura mwene data. Wabwiwe kenshi nguko kwambara ubusa kwawe ni wambare wikwize, ariko ntushaka kwambara. Ugenda wanikiye. Urabwirwa ngo wewe werekana amabere, ni wambare, ambika ayo mabere yawe. Ariko we washimye kuguma wanikiye amabere, uri kurereka umuntu wari we wese anyuze ujya ngo areba ayo mabere yawe. Uri kurikurira umuriro. Uri kurikurira umuriro kuko abantu bose biyambika ubusa nta juru. Benshi muri ko murakwera shetani. Nta kuntu wavuga ko umukristo ukagenda wiyambitse ubusa. Nta kuntu wavuga ko umukozi w'Imana mbese ugasambana n'abakristo bawe uyoboye. Nimuhindukire. Nta kuntu wavuga ko umukristo mbese mukaguma mukora ibintu biteye ishishi mu maso y'Imana. Nimuhindukire kuko umwami Yesu aragarutse. Umwami Yesu araje kandi aje vuba. Yesu Kristo araje kandi niyaza aje guhemba no guhana. Aje guhemba no guhana. Haleluya. Bene data nshuti z'umusaraba, nimuhindukire. Nimutahindukira murarimbutse. Nimuhindukire. Nimba mudashaka guhindukira murarimbutse. Ngewe ndasemerera nka Yohana Umubatizi asemera mu bugararwa. Ndasemera nka Nowa ari mwarabwira abantu ngo amufashe kubaza ubwato. Ndasemera nka Yona yatumwe n'Inewe ngagende kuburira abi n'Inewe. Nanjye ndiko ndasemerera. Ndiko ndakubwira wewe ukiri mu byaha. Ndiko ndasemerera mbwira umurozi. Ndiko ndasemerera mbwira umupfumu. Ndiko ndasemerera mbwira umusambanyi. Ndiko ndasemerera mbwira umujura. Ndiko ndasemerera mbwira abahanuzi b'ibinyoma. Abahanuzi bariko barahanura ibinyoma. Ndababwira ko Yesu Kristo aje. Nimuhindukire. Nimuhindukire mwihane kuko ubwami bwo mwijuru bwegereje. Ndiko ndasemera mbwira biyambika ubusa, abihindura, abigisha inyigisho ziyobya. Abo bose ndiko ndasemera ndababwira ko ubwami bw'Imana bwegereje. Ngo uri n'ugutwi niyumve iby'umwuka bw'irishengero, niyumve iby'umwuka bw'itorero,
ndiko ndasemera ndakubwira ko wihane niba udashaka kwihana uzarimbuka. Wihane niba udashaka kwihana umuriro urakurindiriye. Nuko namwe mwame mwiteguye kuko umwana w'umuntu azoza mu gihe mutiyumviriye. Ndarisubire mwino jambo. Nuko namwe mwame mwiteguye kuko umwana w'umuntu azoza mu gihe mutiyumviriye. Nuko namwe mwame mwiteguye kuko umwana w'umuntu azaza mu gihe mutiyumviriye. Bene data, Yesu Kristo araje. Buriya urashobora kwiyumvira ko mbese zino mbabazi ko zizahaguma. Ntago zizahaguma. Ni wibuka ijambo rimwe. Icyatumye usigazwa ni ukugira ngo tunganye ibidatunganije. Mwibuke ko hari abantu babyutse bapfuye. Mwibuke ko hari abantu bacitse amaguru n'amaboko. Mwibuke ko hari abantu mbese babagize ikiba ariko barababara. Ariko mwene data, wewe Imana yakurinze ibyo byose kugira ngo utunganye ibidatunganije muri wewe. Muri ko muragendana imyanda. Umuntu yitwa ko ari umukristo aracagendana imyanda muri we. Aracagendana ubusambanye, aracagendana ukwikinisha. Bene data nshuti z'umusaraba, nemuhindukire iyo myanda yanyu muri ko muragendana muyikure, muyiyambure, mugende mwihane kabisa. Ndakubwije ukuri, Yesu Kristo ntago azajana umuntu agifite imyanda muri we. Nimwiyambure imyanda mugifite mukigendana mu mitima yanyu. Amashengero menshi arafite imyanda kuri we. Nta jambo rizima bigisha. Nta jambo rizima bigisha. Bigisha amagambo aryohera amatwi y'abantu. Ese yo magambo aryohera amatwi y'abantu azakumarira iki? Azakumarira iki mwene data ko wanga kumva ijambo Imana ikubwiye ryo kwihana? Ko wanga kwihana ugashaka abaguha amamodoka. Erega ndakubwire n'abataramenya Imana ibyo bintu barabifite. Kumbura uhunge kurimbuka. Naho ubundi kuriya munsi ntabwo uzavuga ngo ntiwabwiwe. Kuriya munsi ntabwo uzavuga ngo ntiwabwiwe, kuko uguma wumva ijambo ry'Imana ukarishira hirya. Ntabwo uzavuga ngo nta muntu yakubwiye ijambo ry'Imana ngo wihane. Uguma wumva amagambo y'Imana. Nkabambwiye umuntu wariye wese ari mwaranyumviriza, niba udashaka kwihana uzarimbuka. Niba udashaka kuva mu bwo busambanyi uzarimbuka. Niba udashaka kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe uzarimbuka. Mwibuke ko Yesu Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Niwe nzira twahawe tuzanyuramo kugira ngo azadushikane mu ijuru. Niba udashaka Kristo Yesu umenya ko ataje ufite, uzarimbuka. Uzarimbuka. Nimwihane mureke kwivugisha ngo muri abakristo. Abakristo bagendana imyanda n'abakristo baheye. Abakristo bacikinisha, abakristo bagisambana, abakristo baciba, abakristo bakibeshya, abakristo bafite uburyarya n'abakristo baheye. N'abakristo baheye. Nimwihane kuko ubwami bwo mu ijuru bwegereje. Yesu Kristo arimo arashaka ko mwihana kugira ngo ntimuze murimbuke. Umukristo kabisa akigenda areba amabere y'abagore n'umukristo nyabaki. Umukristo akigenda areba amaguru y'abagore, amabuno y'abagore, uwo n'umukristo nyabaki. Ese wakwihanya ukamaramaza? Ese wakwihanya ukikura hiyo myandiki kuri ko amarari? Abakristo baba mu rushengero basambana, barakuye mwinda, bagenda na mapridanse, bagenda ese
ndakubaze ese nkawe ngura umuririmbyi ngura umukozi w'Imana ariko inshinge zawe napo ziriko zirakwica ese nkawe uri umukristo nyabaki uri umukristo nyabaki udashobora kumenya iki Imana Isirayeli kiranga mwebwe mufata iby'Imana yanga akaba ari byo mukora hanyuma mukeje imbere y'abantu ngo muri ko murayirimba n'ubutumwa nyabaki muri ko muratanga muri ko muraje imbere y'abantu mwambaye ubuntu butoya mwaje kwigisha mwumva abantu bakomya amashi mugire ngo bafashijwe nyabaki ko ariko bareba ayo maguru wanikiye kuba ariko areba ibyo bibero byayo matako washize hanze baca bumva babagize bayobye bene data nimwihane niba mudashaka kwihana murarimbutse muzarimbuka ndakubwije ukuri mbeko mutiyumvira ko mushobora gupfa erega urupfu nagonye ntago rukomanga urupfu ntirukomanga urupfu ntago rukomanga ruragukubita pa kandi ruza utagwiteguriye maze ruje rukagukubitira mu busambanye rukagukubitira mu bujura rukagukubitira mu kwambara ubusa ese waje hehe witwa kuri umukristo mbega gahinda yewe uzarira ta muntu numwe hari wo kuguhoza nta muntu ari wo kuzaguhoza nimuhindukire kuko ubwami bwo mu ijuru bwegereje ndasemerera mbwira abana b'abantu nimba mudashaka kwihana nimba mudashaka guhindukira ngo muve mu nzira zanyu mbi ngo mukore iby'Imana ikeneye muzarimbuka haleluya niba mudashaka kwihana niba mudashaka kuva mu nzira zanyu mbi ngo muhindukirire Uwiteka muzarimbuka benshi mwigira abakristo mutari abakristo benshi muvuga ko muri abakristo naho muri ko murakorera abami babiri muri ko murakora shetani mugakorera n'Imana ese ndababaza ese mugiye kuvuga ko nimwapfa ugiye kuvuga ko Satani azakuva inyuma ntazakuva inyuma ntushobora kuja mu ijuru ugifite ideni rya shetani ugifite ideni rya shetani ntushobora kuja mu ijuru nimwihane shetani ibya shetani mubihe shetani iby'Imana mubihe Imana mureke gufata ibya shetani n'iby'Imana ngo mucanganye mbabwiza ukuri ko niwava mu mubiri ugifite ideni rya shetani ugikorera shetani ugakorera n'Imana ndakubwije ukuri shetani ntago azakwemera kuja mu ijuru kandi utimufitiye ibyiwe kumbura wihane ibya shetani bimuhe ubirekere shetani kuko naho ubundi urarimbutse Yesu Kristo nabaha umugisha Yesu Kristo nabaha umugisha bene data ndabipfurije guhindukira mukava mu nzira zanyu mbi mukakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wanyu kugira ngo muze muronke ubugingo budashira mugende musubiremwo muje gusoma ijambo ry'Imana riri muri Maraki bene data mugende musoma ijambo ry'Imana riri muri Maraki 4 ku murongo wa mbere umwuka wera abasobanurire ibihe bikomeye biraje byakanyitanure abibone wasi n'inkozi z'ibibi zose uzabatungura ndakwibutsa ikintu kimwe ntabwo ushobora kuja mu ijuru ugifitiye shetani deni ibyo ngibyo bimenye niba uzi kuri kurakwera shetani ugakwera n'Imana
umenya ko shitani ntabwo uzaja mu ijuru akubona paka akwishuze. Niba ari udashaka kwihana ukiri mu isi, niwamara gupfa nta kwihana kuzaba guhari, bizaba byarangiye. Kandi ndakubwiza ukuri, nta mbabazi ziriho nyuma yo gupfa. Wewe ukiri muzima rero uri muranyumviriza, nukumbure uriho ideni rya shitani kugira ngo kuri wa munsi ntaza kurege. Muragenda kuririmba mufite ibingibyo. Iryo ni ideni rya shitani. Nimuhindukire, nimutahindukira murarimbuzi. Kuko Uwiteka Imana ntabwo azajana abantu basenga imana zibiri. Ntibibaho. Kandi ndakwibutse, ijuru ntabwo ari ngarani, ntabwo ari nyabareka. Nimuhindukire muve mu byaha, mbeko mwizingira mu byaha. Kandi ijambo ry'Imana riguma rikubwira ngo wihane. Kuguma uri mu byaha, kudahindukira, uzarimbuka niba udashaka guhindukira. Dusenge. Uwiteka Mana Nyiringabo, ndagushima ko ubutumwa utugejejeho. Ndakwinginze Uwiteka ubuherekeze kugira ngo data wa twese bugende bukore, mbese bugende buhindure abantu bawe imitima yabo, maze baguhindukirire. Urakoze data. Ndasaba umwuka wera aherekeze ijambo ryawe. Data wa twese, nibumva buno butumwa, ubahe kubwumva banabukurikize, ubahe no kubika mu mitima yabo ijambo ryawe kugira ngo bagume baryumviraho. Urakoze data. Sabye nizeye kubyumvishije mu izina ryawe Yesu Kristo. Amen. Uwiteka Imana nabaha umugisha. Uwiteka Imana nabahe kwihana mukava mu byaha, kandi mureke kwizinga, cyangwa se mbese mureke kwizingira mu byaha, kuko shitani muri ko murakorera nta juru afite, nawe arindiriye kurimbuka, gucirwa urubanza, gucirwa kwiteka. Nawe rero mukozi uzi kuri kurakorera shitani, umenya ko nawe uzarimbukana nawe.